Aha ni mu mudugudu wa Nyakabungo mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Gasabo. Aba baturage baganirije BTN bavuga ko mu ijoro ryo kuwa kane mu masaha ya saa munani batabajwe n'umuturanyi wabo akababwira yuko inzu yihiye. Aba bavuga ko bagerageje kumutabara ariko bagasanga nibura amaze kuyizimya hatarashya ibintu byinshi, gusa bakavuga ko batazi icyabiteye ariko bakeka ko ari umuntu ushobora kuba yaraturutse hanze, kuko ngo baraye badafunze amadirishya agakoresha peteroli cyangwa esanse akabatwikira mu nzu. Kwibwira amazina gire na ahantu tubasanze ari hehe, hanyuma mutunyiriremo muri make uko byagenze hano kugira ngo ahantu habe hahiye. Tugiye twumuramya Robert abandi umuturanyi uyu mugabo akore na murumuna wanjye. Aha ni hehe? Aha ngaha ni Kagugu mu mudugudu wa Nyakabungo. Kagugu ni akagari? Akagari. Umurenge? Umurenge ni Kinyinya. Byagenze gute aha ngaha? Turabona hari ahantu hahiye hatwitswe n'iki? Kugeza ubu natwe ntabwo turamenya icyahatwitse. Umuntu watwitse ntabwo turabamenya, gusa harahiye. Yampamagaye saa cyenda z'ijoro arambwira ati inzu yanjye barayitwitse, ndamutabara nk'umuturanyi nsanga koko inzu barayitwitse. Muri uko kuyitwika bafunguye idirishya muri saro, noneho bashyiramo umuriro ariko ntabwo byabashije gufata inzu yose, kuko byasanze atara ari maso ntabwo yari asinziriye cyane. Ahahiye ni hehe? Ese kuhazima byaraboroheye? Byagenze gute mu mutabara? Bo, njyewe nasanze yamaze kuzimya, kuko mbere yo guhamagara we yabanje kwirwanaho kuko yabonaga inzu ye igiye gushya. Yabanje kwirwanaho ashaka amazi amena mu ntebe arazimya, nyuma yo kuzimya abona gutabaza. Ibyo byabaye ryari? Byabaye ejo nijoro. Ejo nijoro cyangwa muri iri joro ryari? Oya, ntabwo ari muri ijoro ryakeye. Byabaye mu ijoro ryakeye ahubwo ejo. Hari ibintu byangirikiyemo? Intebe zahiye, inzu yahiye, muri saro hahiye, parafo yahiye, ibikuta bya byangiritse. Biravuga ko bahatwikishije esanse, nibyo koko? Niko dutekereza, kuko burya gufata umwambi ukakongeza ikintu byagufata umwanya munini, ariko umenye sasi ngo umuriro uhita wirukanka, niko byagenze, kuko niko tubitekereza, nta byemeza. Nitwa Twagira Umwami Karori, bahimba icyica amahirwe. Ubundi mu by'ukuri aha ngaha inkuru yamenyekanye mu masaa munani za nijoro, mbo imenyeshwa abashinzwe umutekano, haba urwego rw'akagari no mu rwego rw'umudugudu. Abantu barahageze baratabara, ariko basanga nyir'ubwite ari guhisha inzu yayimennyemo amazi, ibyari umuriro birahosha. Ubwo inkuru none yakomeje kumenyekana mu gitondo, ibwirirwa benshi ko yahishije inzu. Abaturage baje bose nyine bareba ibyabaye, bigaragara neza ko inzu yari yahiye koko. Kugeza ubu ngubu nyine ni naho ikibazo kiri, ntabwo twamenya ese ni umuntu waturutse inyuma, ese ntiwaturutse imbere. Gusa dufite amahirwe, dufite inzego zihuta cyane mu bijyanye n'ibi ngibi, dufitemo ibintu byinshi. Urabona RIB irahari, inzego zose zirahari, ariko nkatwe nk'aba baturage twararebye ku madirishya, akenshi ni ikintu cyahungabanye, urabibona. Kugeza ubu ngubu ikibazo cyari ni muri baraturutse imbere, niba baraturutse inyuma niho bikiri ihurizo. Ariko ikigaragara cyo ni uko ziriya ni nk'uko mwazibonye zarangiritse, n'umuriro ufata kuri purafo biriya ni imyotsi. Ubu natwe turategereje kugira ngo turebe icyo RIB yaza kudufasha. Ubundi njyewe mu batabaye ntabwo nari ndimo, ariko bagenzi banjye bari barimo. Ikibazo cyabaye nka saa cyenda n'igice, nibwo batabaraga, nibwo bahamagaye
irondo ry'umwuga ubwo irondo ry'umwuga ribararira hageze bafatanya gute bafatanya kuzimya ziriya ntebe ubwo cyakurukiyeho yase reporting natwe mu badukuriye ubwo rero guherejo cyo kibazo twiriwemo niwe muratekereza no nkongera tewe n'iki inkongi uko umuntu atekereza ntago wavuga ngo yaturutse anga kubera ko ukurikiranye ugasanga ni n'umuturanyi kwa perezo ugasanga nta kibazo yaragiranaga n'abaturanyi ubwo rero ukaba utatekereza ngo inkongi y'umuriro yaturutse kubera ko inzego z'umutekano ziri kubukirana n'ubundi dutegereje icyavamo muri ya perereza aba baturage bavuga ko bagerageje gutabara uko bashoboye ndetse bagashimira inzego zaba inzego bwite za leta ndetse n'iz'umutekano kuko babatabaye kugiye ndetse bakabafasha gusa nanone bakifuza ko uwakoze ibi ngibi yagakurikiranwe yamenyekana akabiryozwa nubwo ataramenyekana kugeza ubu hari icyo mwifuza wenda se ku nzego zibifitiye ububasha nko kuba uwagize ibyago inzu y'igashya wenda hari icyo yakwishyurwa cyangwa se ikindi mwaba mwifuza kwishyurwa ntitwamenya ngo yakwishyuza nde kandi uwakoze kirari abarata turabashije kumumenya kereka harabavuyemo iriya perezida haramutse havuyemo igisubizo cyakwerekana uwakoze biriya yenda nabwo agakurikiranwa n'amategeko akaba yagira gute yakwishyura uyu muntu yangirije inzego zabatabaye gute zabatabaye cyadutabaye vuba kubera ko nanjye ndi umunyerondo w'umwuga byabikimara kuba nibwo bahise bahamagara irondo ry'umwuga rirahagera riratabara bifatanya kuzimya umuriro ubwo rero bahise nabo bareportinga mu badukuriye nabo bareportinga nibwo mu gitondo ingo zahageze zose haryo mu mudugudu hari bose barahageze muri make yagize ibyago ni iki mwifuza ku nzego zifitiye ububasha kugira ngo wenda abe yarenganurwa cyangwa se ibyo byago ubu aka kanya abaturage bo urabibona baraje bareba ibyabaye urabona RIB irahari igisubizo kiraza kuva muri RIB perereza turebe niba ari mu gizo niba baturutse hanze cyangwa se niba wenda byarabayeho imbere mu nzu ubu aka kanya baracyari mu iperereza nawe urabibona ariko kubera rw'abaturage ho inzego z'umutekano ku mpande zose baratabaye kandi barabishyira no kuvuga ahantu hose kugira ngo bigaragare ko hari icyabaye natwe turategereje nk'abantu nyine turi hano mwaratabawe ariko kuba ibintu byarabaye mu ijoro ryo ku wa kane bikagera ku wa gatandatu murabona nta gukererwa kwabaye reka ni ukuvuga ngo inzego zose ejo zarahageze si byo naribu ubwayo yarahavuye noneho urabona ko ni inzira ndende kugira ngo uriya mugizi wa nabi azabe yakuba yagaragara birabona ko bisaba inzira ndende ariko nta rwego na rumwe rutahageze umurenge n'ubu urahari ejo warahiriwe akagari karahari n'ubu igitifu akagari arahari umudugudu urahari ejo warahiriwe bamutwara siho urahari ejo barahiriwe n'abaturage bagenda bagira gute basura uko ikibazo cyagenze amahirwe dufite gusa nta muntu waguyemo ni ziriya ntebe eshatu zagize gute zafashwe urumva ko batabaye hakiri kare akazimya ya turabashimiye natwe ibyago ni umuturanyi akaba n'umuvandimwe wawe n'umuvandimwe wanjye ni iki mubona mwifuza ku nzego zibifitiye ububasha kugira ngo abe yarenganurwa bo inzego zibifitiye ububasha ni ukubikurikirana tukamenya umugizi wa nabi kugira ngo tubashe no kumwirinda abantu nta n'umwe wagize icyaba oya yabashije gutabara byihuse nta muntu uragira icyaba murakoze nawe ubwo BTN yahageraga kuri uyu munsi twahasanze abakozi b'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha gusa ubwo twagerageje kumenya amakuru menshi ajyanye n'ibyavuye mu iperereza bakoraga ntibyadukundiye kuko inshuro zose twagerageje kuvugisha umuvugizi w'uru rwego bitigeze bidukundira igihe bazaba bagize icyo babitangazaho tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean François Regis Ndayisenga BTN i Kigali